tuvuga ko tutatunguwe na gatoya, tuvuga ko tutatunguwe na busa nuko Paul Kagame arahiriye gukomeza kudukandamiza. Ibyo tukaba twarabiterwaga nuko tumuzi, kuko twahereye ku mateka ye nk'umunyagitugu, aho yibye amatora mu mwaka w'ibihumbi 2003 no mu mwaka w'ibihumbi 2010. Uko kwiba kukaba kwari kunavanze no gufunga cyangwa kwica abo yakekaga ko bamubangamira, abandi atabashe kwica bahiriwe b'abanyamahirwe bagakizwa no gufata inzira y'ubuhunzi. Uko gutangaza ko tutatunguwe na busa, muri uko gutangaza ko tutatunguwe na busa twibajije mu mwanya w'abandi bo mu dufatanyije urugamba rwo kurwanya igitugu cya Paul Kagame na FPR-DMI, twibajije impamvu imyaka ibaye 23 tunanirwa guhirika icyo gitugu. Impamvu zirenze imwe birumvikana, ariko twajonjoyemo ebyiri z'ingenzi kugira ngo tubanze tuziganireho bihagije, wenda tuzagende tureba n'izindi zidafite uburemere bumwe. Izo ntege nkeya ebyiri twabonye ni intege nke mu rwego rwa ideology, mu mitekerereze yacu, intege nke mu rwego rwa organisation, mu buryo dushyira mu bikorwa ibitekerezo. Murumva rero ko iyo bitekerezo binafite n'ingorane kubishyira mu bikorwa, ibintu bifite ingorane biba ari akaga. Intege nke rero mu rwego rwa ideology, intege nke mu rwego rwa organisation. Izo ntege nke usanga muri opposition nk'uko twabibonye, uzisanga nyine muri opposition, ukazisanga muri societe nyarwanda yose uko ingana, kuko nk'uko nanone twabisesenguye, usanga kenshi abanyagitugu bava muri twebwe, tuba twararerewe kimwe tukareka bakazamuka bakororoka. Mu by'ukuri rero indwara ikomeye nti muri opposition gusa, iri no muri societe nyarwanda muri rusange. Bityo rero tuza no kwibaza tutese DMI ni gute idushobora gute. Twaje kubona nyine ko yuririra cyane kuri izo ntege nkeya, kuri izo nenge zacu ebyiri nko muri opposition, inenge y'intege nkeya muri ideology n'inenge y'intege nkeya muri organisation. Twashimangiye rwose ko kureba neza ahari ibibazo ariyo nzira ihamye yo kubona ibisubizo, dore ko n'abakurambere bacu babivuze, aho bagiraga bati ushaka gukira ibinyoro arabirata. Kubirata rero ntabwo ari ukubyogeza, ahubwo ni ukuvuga ko bifite, ukemera ko bifite, bityo n'ababivura bakavuga bati twe tuzi kubivura, cyangwa se baba batabizi bakakurangira aho bivurirwa. Kubera rero uburemere bw'ibibazo bituma opposition itagera ku ntego, igitugu cya FPR-DMI kigasagamba, twiyemeje muri Rwanda Freedom Movement, mu ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement, twiyemeje kugaruka kuri icyo kibazo, twiyemeze kukigarukaho rwose, haba no munsi haba no mu minsi itaha, kugira ngo inshuro za ngombwa tuzigeze ku banyarwanda tuganira, dutangira mu by'ukuri icyo umuntu yakwita deba ni ukuvuga impaka zikomeye, kureba nyine ibyo bibazo no kubyumvisha abanyarwanda, no kumvisha abanyarwanda benshi yuko bigomba kuganirwaho kugira ngo tube twabona inzira. Uno munsi rero muri urwego rwo gukomeza ikiganiro kuri runo rubuga ubundi rw'uno munsi mukunze kumva kuri uno munsi wa mbere, urubuga rwo hirya no hino, turi bugaruke kuri izo nenge ebyiri za opposition zoroye FPR-DMI ikaba iyogoje igihugu, tutibagiwe nyine n'abashinzwe kuyirwanya bafite intege nke muri iki gihe kubera izo nenge. Mbere ya byose kuko DMI iza mu by'ukuri izi neza izo ntege nkeya. Muri kino kiganiro muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe wakibateguriye, hamwe na Sixpere Musangamfura, umunyamabanga mukuru w'ishakwe Rwanda Freedom Movement, uri no ku buhanga bw'ibyuma nkaba namushimiye. Muri kumwe kandi na Jonathan Musonera, umunyamabanga mukuru wa Rwanda Freedom Movement ishakwe wungirije. Muri kumwe kandi na Nsengimana Nkiko, ushinzwe strategy, igenamigambi n'ibirebana n'itegeko nshinga. Kimwe nanjye kandi abo bose batatu bagize komite nkuru y'ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement.
bigakubitiraho nuko Dr Nkiko Nsengimana na bwana Jonathan Musonera ari abayobozi bakuru ba Rwanda Truth Commission. Umwe akaba akuriye inama nkuru ya Rwanda Truth Commission ariwe Dr Nkiko Nsengimana, naho bwana Jonathan Musonera akaba ari perezida wa komite executive yayo ya Rwanda Truth Commission. Ni amahirwe rakomeye cyane kuba uno munsi tubafite, nizere ko ibyuma bibiri dukundire kubera yuko Rwanda Truth Commission ifite umuti rwose, ifite umuti wo kugira ngo iyo ndwara ikomeye cyane izacogore bityo ibintu bisubire mu buryo. Urugamba twiyemeje twese tuse twenyine n'abagenzi bacu rube rwagira imbaraga zihagije. Nagira ngo rero niba muriho munyumva nshuti mufate mikro duhereye kuri bwana Nkiko Nsengimana, mube mwasuhuza abari batwumva. None hakurikiye Jonathan Musonera, mwembi mukaba mukuriye Rwanda Truth Commission, uretse ko natwe tuyirimo na 6 musanga mfura, ariko nimwe mudukuriye twese. Bwana Nkiko, Dr Nkiko Nsengimana muvandimwe, nagira ngo ufate mikro usuhuze abari batwumva. Bwana Joseph Ngarambe, nagira ngo usuhuze nanjye kandi nasuhuze abanyarwanda bariho batwumva hirya no hino, abari mu gihugu cyangwa n'abari hanze yacyo. Nagira ngo kandi nsuhuze n'abarwanashyaka b'ishyaka Ishakwe, Rwanda Freedom Movement, aho bari hose. Ndanasuhuza n'abandi banyarwanda bahagurukiye kurwanya igitugu kiri mu gihugu cyacu kugira ngo tuzane cyangwa tuzashyireho leta buri wese yibonamo, buri wese abonamo umutekano, buri wese abonamo ukwishyira ukizana. Nagira ngo rero mbabwire ko bwana Dr Nkiko Nsengimana ntabwo ari muri studio, ariko ndabona bwana Jonathan Musonera ari muri studio ndetse ategereje mikoro yifunguye. Ubwo nagira ngo basubize ijambo. Murakoze. Urakoze cyane, ahubwo wahita uyimuha akavuga, wowe warangije ahubwo ubwo turi butangire ikiganiro. Jonathan Musonera, niba uriho unyumva wafata mikoro ugasuhuza abari batwumva. Urakoze bwana Joseph, niba munyumva neza? Turakumva neza rwose. Ndakuramukije cyane kandi ndagushimira umwanya witangamo gutegura ibi biganiro no kugira ngo tubashe kuganira n'abakunzi bacu, kandi nshimire n'umuvandimwe Sixbert uri ku buhanga bw'ibyuma kugira ngo adufashe muri iki kiganiro, ndetse aze no kudufasha kugikoramwo analize zijyanye n'uku kuri twashyize imbere gutangiye kugaragara mu by'ukuri ko kwabereye umusaraba abari barimitse ikinyoma. Nkaba rero nsuhuje na bwana Dr Nkiko utari waboneka aho ari bubonekere, kandi nsuhuze n'abakunzi bacu badukurikira kugira ngo baze dufatanye muri ibi biganiro bikomeye cyane, kuko ukuri ariko kuzatsinda. Amahoro n'imigisha y'Imana bibe kuri mwebwe. Urakoze cyane muvandimwe Jonathan. Nagira ngo rero dutangire. Joseph Ngarambe ntabaciye mu ijambo, nabonaga Dr Nkiko Nsengimana yinjiye muri studio. Byiza cyane. Ikaze muvandimwe Nsengimana Nkiko, nagira ngo ufate mikoro usuhuze abari batwumva. Ubundi twavuze uriwe, nagira ngo rero dutangire basuhuza. Mwiriwe ubwo nk'uko umuvandimwe wamvuze ni Nkiko Nsengimana. Nkumva nanjye nshimishijwe yuko abonye akanya kugira ngo tuganire n'inshuti zacu n'abanyarwanda. Urakoze cyane. Nk'uko rero nateruye kino kiganiro bivuga mu kiganiro cyo kuwa gatandatu ushize tariki ya 19 z'ukwa munani umwaka wa 2017, Dr Theogene twakigiranye yagize ati uko pozisiyo iteye ubu ngubu
uwayiha n'indi myaka 100 ntabwo yashobora kuvanaho Kagame. Dr Theogene akaba na perezida w'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement yatangaje ko uburyo bwo kuvanaho ubutegetsi nk'ubwa Kagame ari bubiri. Icya mbere ko ugomba kuba urusha Kagame ideology, umurusha ibitekerezo bizima bidasa n'ibyashenye u Rwanda nk'ibya FPR-DMI, nk'ibya MRND-CDR, nk'ibyaje kuranga amaherezo MDR Parmehutu ya nagira ngo nunganire bwana Joseph Ngarambe. Ndabona agomba kuba agize ikibazo cya tekiniki cya telefoni, bityo tukaba twakomeza kino kiganiro. Ndagira ngo mbese ndumva ikiganiro cyabaye ubushize yaratangiye gusobanura ikiganiro yakoranye na Dr Theogene Rudasingwa, umuyobozi mukuru w'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement, aho yatangaza ko uburyo bwo kuvanaho ubutegetsi nk'ubwa Kagame ari bubiri. Kugomba kumurusha intekerezo, ideology cyangwa se ideology, kumurusha ibitekerezo bizima bidasa n'ibyashenye u Rwanda, ibya FPR-DMI, ibya MRND-CDR, nk'ibyaje kuranga amaherezo ya MDR Parmehutu, nk'ibyampatse ibihugu cyangwa nk'ibya cyami. Icya kabiri, ugomba kumurusha kuba ufite uko mbese ukora organization, niyo mwaba muri bakiya nk'uko byari bimeze kuri FPR itangiye. Ni byo cyane cyane byaganiriweho ubushize. Ubwo nagira ngo rero mufate ijambo Dr Nkiko Nsengimana. Murakoze. Uko Theogene Rudasingwa yavuze imyaka 100, nkeka yuko ahubwo yibeshye rwose ko iyo myaka abantu bari bakwiye kuyikuba kabiri, kuko niba abantu badafite icyerekezo gikomeye gishaka kwereka abanyarwanda ikintu kiruta icyiza gishobora kubagenera, niba koko nta organisation abantu bafite koko ngo ujye ko bafite umurongo w'ibyo bakorera, ibyo haranira, ntabwo ushobora na rimwe kuza iyo ngoma kuzapfa uyitsinsuye, kuko hari umuvandimwe uvuga ati abantu muvuga ko ari ingoma y'igitugu, ati ahubwo ni igisuti. Umva ko kubyo avuga ari ukuri. Iriya ngoma kugira ngo abantu bazayishobore ni uko abantu baba bafite ibitekerezo bihamye, baba bafite umurongo wa politiki uhamye muremure, kuko usumba aho ubutegetsi abantu barwanya ubwo bujyana. Kugeza ubu ngubu rero hari ikintu gikomeye buriya butegetsi bukunze gushyira imbere, buvuga yuko bwahagaritse jenoside y'abatutsi. Ibyo rero ni ibintu iyo babivuze abantu bose, kubera tuvuge nko hanze, kubera amateka bazi ibintu byabaye ku Bayahudi, bumva koko ari ikintu gikomeye cyane, bati nyamuneka ntimukome na gatoya buriya butegetsi mu bureki. Yari mu gihugu rero bababwiye buri gihe umwaka ugashira, imyaka 2 igashira, 20 igashira, abantu bageraho bagakeka ko ari byo. Abantu rero bakwiye kuzageraho babwiza neza iriya ngoma ya Kagame, bati iyo muvuga ko mwahagaritse jenoside mubihera hehe? Kuko mwibuke ku itariki ya 30 y'ukwa kane muri 1994, ni ukuvuga ibyumweru 3 jenoside itangiye. Ibiro bikuru bya FPR byanze ko hagira ingabo mpuzamahanga zitabara abatutsi bicwaga, bivuga ngo jenoside yararangiye, ntacyo kimaze kubatabara. aho hantu rero nitutahagarara tuhakomere
twerekane yuko ibyo bintu bavuga atari byo. Batsinze intambara nibyo, ariko ibyo kubeshya ngo bahagaritse jenoside y'abatutsi byo si byo. Ikindi, abantu ntitudahagarara ngo duhagarare nanone ku kuri kwabaye kuzwi kutavugwa kw'abantu ko uretse na jenoside y'abatutsi yabaye, iriya ngoma ya FPR DMI ukuntu mu ntambara yayo yarwanaga hari abandi bari inyuma barimo gutsemba mu karere uburere bagendaga bategeka, bari banategetse guhera no muri raporo ya Kinihira. Murabyibuka amasezerano ya Kinihira yabaye mu kwezi kwa 12 ikibeshye ni ku itariki ya 10/1993, yerekanaga yuko hari teritwari ya FPR ifite aho hantu hose. Rero kuva ku itariki ya 6 nanone imaze guhanura indege, hari agatsiko kari aho muri FPR gakomeye kamaze guhanura indege, aho hantu hose bagiye batsemba abanyarwanda b'ubwoko bw'abahutu, bagiye bahura nabo aho za Byumba, za Kibungo, barakomeza bagera za Kigali, hariya za Bugesera n'ahandi hose. Muzi raporo y'umugabo witwa Gerson, ibyo bintu yarabivuze. Ibyo ni ibintu abantu dukwiye guhagararaho tukabivuga duti ibyo si byo, ibyo muvuga mwakoze si byo, ahubwo mwahemukiye u Rwanda. Tugakomeza nyine nanone ukareba ibintu byabereye muri Congo, ubwo bakurikiranye impunzi z'abahutu ku birometero birenze 3,000-4,000 zigenda zibica urusorongo muri iryo shyamba. Jenoside yemewe izwi, abantu benshi bayakoreye ifite ibimenyetso bihagije. Ukavuga rero uti ibyo bintu nabyo ni ibintu tukwiye kugaragaza kugira ngo bimenyekane. Ikibazo nanone ni uko wa mugani ya opposition Gasingwa yavugaga, iyo nayo opposition aho ngaho ntihahagarara ngo ihavuge bikomere, wibaza icyo igamirije ikindi. Iyo opposition rero yavuze imyaka 100, njyewe n'imyaka 200 numva izanageraho ntaho opposition igeze, niba idafashe koko ibitekerezo bya politiki bikomeye kugira ngo izahure u Rwanda. Icyo ni ikibazo navugaga cya jenoside gusa, ariko hari n'ibindi bibazo bikomeye bijyanye n'ironda koko, n'ironda karere, bijyanye no kubona umuntu uko ari ukamwangira icyo ngicyo. Ibyo ni ikintu nabyo ni ikibazo cy'ironda koko, cy'ironda karere, ibibazo bikomeye dukwiye guhagurukira kugira ngo twereke ko u Rwanda twubaka ari urw'abanyarwanda. U Rwanda ni urwacu twese, twabishaka tutabishaka, turi abanyarwanda twese. Abantu ubwo ni muri bimwe yenda n'ibindi ndagira ngo n'abandi bakomerezeho. Biri mu bitekerezo bikomeye by'icyerekezo, nihe dushaka kuganisha u Rwanda. Turashaka u Rwanda rw'abanyarwanda cyangwa se turashaka u Rwanda rwiganjemo abahutu, abatutsi n'ibiki, kandi twese turi abanyarwanda dufite uburenganzira bungana kandi twemera ko tuzabuharanira. Twateganyirije, ariko nagira ngo nshime mugenzi wanjye Nkiko umaze gufata ijambo akavuga kuri icyo kibazo cya mbere muri ibyo bibiri bizonze opposition, bizonze mu by'ukuri na sosiyete nyarwanda, ikibazo cya ideology. Aho natangiye mvuga ko nk'uko Dr Theogene yabitangaje ubushize akabivuga rwose mu magambo meza cyane tumushimira, ati kugira ngo utsinde Kagame ugomba kumurusha ideology, ugomba kumurusha ibitekerezo bizima bidasa n'ibyashenye u Rwanda, nk'ibya FPR-DMI, nk'ibya MRND-CDR, nk'ibyaje kuranga amaherezo ya MDR Parmehutu ikaza ndetse no gukurwaho na MRND-CDR. Yo none ikakora ishyano, kugira ibitekerezo bizima bitari nk'ibya mpatsi bihugu, kuko bakorera ku nyungu zabo. Gupfa kw'abanyarwanda, gupfa kw'abanyekongo ntabwo ubona ari ibintu rwose byigeze bibatera ipfunwe. Ukagira ibitekerezo byiza bitari nk'ibya cyami, kuko
nk'uko twagiye tubibona mu mateka yacu ku ngoma za cyami habayeho ibikorwa rwose umuntu nabyo atashidikanya kwita jenoside bisa n'ibyatwokamye ndetse n'umunyarwanda mu myifatire kabone nubwo turi muri repubulika kuva mu myaka irenga 50 hakaba hakiri imyifatire haba mu butegetsi haba mu myumvire yacu nka sosiyete nyarwanda hakaba hakiri imyifatire imeze nk'iyo mu gihe cya cyami mu gihe cyami kubona n'ubu ngubu ikitugendamo. Mugenzi wacu Nkiko Nsengimana yanavuze ati muri izo mbaraga nkeya za ideology yacu harimo ukuntu twishishanye ubwacu bidashingiye ku moko gusa binashingiye ku turere. Usanga hagati y'abahutu bwabo abakiga abanyenduga harimo ubwishishanye ndetse habayemo no kwicana byarabaye. Ugasanga mu batutsi nabo byaratangiye byarasubiriye nako kuko ku gihe cya cyami hari harabaye amashyano nk'aya za rucunshu ariko naho ubu ngubu kimwe mu bibazo mu ngorane abanyarwanda bashobora kugira nuko haba ikindi kintu kijya kumera nka rucunshu hagati y'abatutsi ariko harimo n'ababyishimira wenda batibaza yuko byahitana imbaga nyinshi cyane tukarira twese mu by'ukuri ikindi cyo abatutsi bamaranye ntabwo ari byiza gutekereza yuko ngo ari byiza ngo ari cyo kizakiza abahutu rwose nabyo no kureba bugufi no kudakunda abantu no kudakunda abanyarwanda no kudakunda u Rwanda kuko kumarana ko abatutsi kwateza ibibazo bitagira ingano u Rwanda ni bibi ubwabyo. Harimo rero ababitekereje babirekereje bibeshye kuko baribeshya cyane kuko ibyo ari byose ntabwo ari cyo gisubizo ni nabyo tugomba kurwanya. Jonathan Musoni rero kuri iyo ngingo ya mbere yo kujya kuri ya kabiri yuko kugira ngo tubashe kurwanya Kagame na FPRDMI tumutsinde nka opposition tugomba kumurusha na organisation kuko ngo niyo abantu baba bari bake nkuko Theogene yabivuze niyo abantu baba bari bake nkuko FPR yari imeze mushobora gutsinda abantu benshi cyane badafite icyerekezo. Dukomereze rero kuri iyo ngingo ya mbere y'ukuntu tugomba mu by'ukuri guhiga Kagame ideology kugira ngo tube twabasha kumuhigika vuba kugira ngo tube twava muri iyi myaka 23 mu by'ukuri umuntu yafata ko ari eshek ari nyina rugu yego ni eshek y'imyaka 23 si ntoya tugomba kwihuta cyane tukaramira u Rwanda. Jonathan Musoni ijambo ni ryawe. Jonathan hari ikibazo banza muri studio nta nicyo ndiho numva. Muranyumva? Halo. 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 Uranyumva? Ndakumva neza sinzi niba mwebwe munyumva. Jonathan Musonera turamwumva neza. Nagira ngo ntimuriho munyumva. Nge mwanyumvaga ndiho mvuga? Twabumvaga neza mukomeze naragira funga. Okay. Jonathan ntabwo araboneka rero. Ndahari sinzi niba munyumva. Genda kumva ubu ngo noneho. Mbere nayobe ko bimeze nibaza niba ahubwo muri studio hari atari ikibazo. Okay, reka mbashimire cyane nshimire bwana Dr. Nkiko nawe umaze gukomeza kuri bimwe Dr. Theogene yatuganirijeho ejo cyane kuri izi ngingo ebyiri uko tugomba kurusha ideology cyangwa se kumurusha ibitekerezo bizima bidasa nyine nk'ibya FPRDMI cyangwa se ibya MRND cyangwa se ibya MDR Parmehutu cyangwa se bampatse ibihugu ndetse n'ibya cyami no kuri ingingo ya kabiri uko tugomba kumurusha organization niyo twaba turi bakeya nk'uko byari wenda bimeze mu gihe cyabo cya FPR uko barwanya urugamba. Izi ngingo ni ingingo ebyiri zikomeye kandi nizo zubakiyeho cyane mu by'ukuri ibitekerezo byacu nk'uko twagiye tubitangaza byadufashe igihe kinini kugira ngo uku kuri tuvuga kuze ahabona bitunyura mu nzira ndende ntari busubiremo ko twabiganiriyeho inshuro nyinshi
kugeza aho twongeye guhura n'aba bagenzi bacu, aho twubakiye Rwanda Peace Commission, ariho ukuri kose kuzingiye kugaragaza ibitekerezo byacu n'ibyo twari twarifuje kuvuga cyangwa kugaragaza no kurwanisha iriya leta. Umuvandimwe wanjye nkiko amaze gukomoza cyane ku kinyoma cya FPR-DMI kijyanye na jenoside yakorewe abatutsi, aho bavuga ko bayihagaritse. Akomoza n'uko FPR-DMI yabujije Loni kuba yakohereza ingabo gutabara abatutsi. Nibyo mu by'ukuri hano harimo ibintu bibiri bikomeye cyane bishingiye ku kinyoma kandi bishingiye kuri ideoloji igoramye. Ikinyoma cya mbere ni uko FPR ntabwo yarwanya urugamba izanywe no guhagarika jenoside, kuko sibyo byari biri imbere yayo. Nta nubwo yari izi ko iyo jenoside izaba, simbizi niba wenda yaranabiteguraga, ariko urebye mu by'ukuri FPR yateye u Rwanda ishaka kugira ngo ifate igihugu, ikoresha inzira zose zishoboka, ariko noneho iza kubifashwamo na MRND-CDR yari ifite urwango rukomeye cyane ku batutsi, aho FPR itereye yahise ivuga ko ari abatutsi bagaruye ubwami, bagaruye uburetwa, bagaruye shiku n'ikiboko, bituma babiha urwango hagati y'amoko abahutu n'abatutsi. Icyo gihe MRND-CDR wenda yibwiraga ko byayifasha gutsinda intambara yari bugarije, ariko ntibatekereze ko urwo rwango urwo rubibwa hagati y'ayo moko yombi ariko gutsindwa kwabo, kuko ndashaka no kuza kugaruka kuri iki cyo kuvuga ngo Loni, ngo FPR yabujije Loni kohereza ingabo. Iki kinyoma rero MRND-CDR yabibye mu baturage, ikanabakangurira kuza kwica abavandimwe babo, niyo kwa kubaho kutagira ideoloji nziza, kutagira organization ihamye ishobora guhumuriza abanyarwanda no kubaho neza bakabana. FPR yari izi intege nkeya, cyangwa se yari izi urwango rwari ruriho, noneho ibasha kurukoresha kugira ngo MRND-CDR yirohe mu batutsi, yice. Kuri iki kintu rero cy'ingingo ya kabiri yo kuvuga ko Loni itigeze ibambe FPR yananiwe, yabujije Loni kugira ingabo yohereza mu guhagarika cyangwa se mu gutabara abatutsi bitwaga, nibyo kuri FPR byo ni imwe muri strategy zayo z'urugamba, kuko ntiyashakaga ikindi kintu kivanga mu rugamba ngo inanirwe cyangwa se bitinze urugamba barwanaga kugira ngo bafate igihugu. Ahubwo ikibazo kindi ahantu gitangarije no kwibaza uti ese MRND-CDR yiciraga icyo aba batutsi? Kuki mbega Loni yagombaga kuza gutabara abatutsi barimo bicwa na bene wabo? Kuki abantu hanze muri opposition, nk'uko tuvuga opposition ikikwiye kurusha iriya leta y'ikinyoma, ni kuki opposition ikunze gukoresha iri jambo ngo FPR-DMI yabujije Loni gutabara abatutsi? Ahubwo ntibabashe kuvuga bati niki aba ba MRND-CDR biciraga iki abatutsi, babahoraga iki?
ko ari abavandimwe babo, cyane ko bakunze no kuvuga ko ari nyamuke, ari minorite, ari umubare muke, ahubwo bakagombye kurinda icyawuhungabanya kugira ngo uwo mubare utazanashira, u Rwanda rugahindura iyindi sura, kuko rutaba bikiri u Rwanda abatutsi bashizemo. kuko kugira ngo rube u Rwanda nuko ari u Rwanda rw'abatutsi, abahutu n'abatwa. Hagize rero ubwoko bushiramo, ntabwo yaba ikiri inyabutatu y'igihugu cy'u Rwanda. Ibi ni ibibazo bikomeye dukwiye kwibaza kandi dukwiye gushakira igisubizo. Igisubizo rero kirahagana he? Igisubizo kiri muri Rwanda Peace Commission, aho ukuri kose kugomba kuvugwa kukajya hanze ku mateka yacu, kandi tugashaka n'umuti. Ariko cyane cyane uko kuri gukwiye guhera muri opposition, kugira ngo ibyo tuvuga, ibyo dukora bibe ibiha icyizere abanyarwanda, noneho ko bashobora kuzabana nta wica undi, nta uhohotera undi, nta ubuza undi uburenganzira bwe, nta umubuza kuvuga, hakabaho kubaha ikiremwamuntu no kubaha ubumuntu. Iyi niyo nzira yonyine dukwiye gukoresha, kuko ukuri nshima ko noneho byibuze hagaragara ko byibuze kugiye kujya habona, aho tubasha gukora ibi biganiro tukerura tukavuga ibyatubayeho, kandi tukabivuga tutarya indimi, turi abahutu n'abatutsi, tukavuga tutagize aho tubogamiye. Aha rero ibi ni ibibazo bikomeye cyane dukwiye kwibaza, cyane cyane ntitugatinde ku bya FPR-DMI mu kinyoma cyayo cyo kuvuga ngo yahagaritse jenoside, cyangwa se ngo tugwe mu mutego wo kuvuga ngo yasabye ko ingabo za Loni zidatabara abatutsi. Izo ni inzira yakoreshaga kugira ngo itsinde urugamba. Ikindi, iki kinyoma cyo kuvuga ngo yahagaritse jenoside, kuko jenoside ntiyigeze yihagarika. Jenoside yarakozwe irarangira, bo barwana intambara bafata igihugu, basarurira muri ayo maraso. Ikibazo dukwiye kubaza MRND-FDR n'abambari babo ni ukuvuga ngo ese abo batutsi bicirwaga iki? Ese twe turi hanze n'abo bari hanze bakuyemo amasomo ki muri uko kwica abatutsi, ko batabishe ngo bashire, ahubwo bigaha inzira FPR-DMI gufata ubutegetsi, ikarimbura abasigaye mu bahutu mu gihugu no hanze yacyo, igatuma babona noneho inkingi y'ikinyoma bubakiraho ko bahagaritse jenoside. Icyo nicyo opposition ikwiye kwibaza, noneho igashaka n'umuti ukomeye cyane, kuko nta yindi nzira ishobora gukiza igihugu uretse ukuri kwambaye ubusa kandi kutagizeho kubogamiye ushingiye ku moko cyangwa uturere. Wenda naba mpagarariye aho, ndaza kongera. Ndagushimiye cyane Jonathan, ndagushimiye cyane. Hari rwose ikibazo waje gikomeye. Utese ingoma ya MRND-FDR ni kuki yagomba kwica abatutsi? Ni kuki yagomba kwica abatutsi hagati aho? Ni kuki nayo ubwayo ndetse n'abambari bayo bakikomeyeho yarakoze amahano, bakivuga ngo mwebwe muri Loni ngo ntimwaje ngo kutubuza kwica? Kuki mwagombaga kwica? Kuki mwagombaga kwica abavandimwe banyu? Hari ikibazo gikomeye cyane aho ngaho, tuzagenda tukigarukaho nyine. Niyo mpamvu twavuze tuti zino mpaka ntabwo ari ikiganiro cy'isaha imwe nk'uko byagenze ubushize, cyangwa cy'isaha imwe n'igice nk'uko twabiteganyije uyu munsi. Ni umutima w'ibiganiro tugomba gukora mu rwego rwa Rwanda Truth Commission. Kwitwaza ngo amahanga ntiyaje kutubuza kwica, iyo ntabwo mushobora gutanga, kuko ukahagara ku maguru abiri, warize amashuri cyangwa se ufite ubwenge buzima mutwe utarwaye, ukavuga ngo kuki rwose ngo bataje kumbuza kwica?
muvandimwe Sixbert Musangamfura, nagira ngo rwose ufashe umuvandimwe wacu Jonathan kwibaza no gusubiza abavuga ngo rero Roningo ntabwo yaje kutubuza kwica. Icyo rwose ni ikibazo umuntu yagombye kuvuga cyane cyane iyo ashyigikiye ideoloji yamaze abantu, ideoloji yishe abatutsi, ishaka kubarimbura akaba no guhita bamaze, ariko mu by'ukuri benshi yarabishe imbere mu gihugu. Bityo iha urwaho FPR kugeza amagingo ya ngaya. Ikindi cyo intege nkeya zo gukomeza kubihakana nazo zikaba ari zimwe mu zidindi, ari imwe mu mpamvu mu zidindiza runo rugamba. Iyo deba rero yacu ni kuki umuntu ashobora guhagarara ku maguru abiri adasaze rwose cyangwa afite ubwenge buzima akavuga ngo ntimwaje kumbuza kwica, yarayose ko kwica ari bibi. Nagira ngo ufate ijambo muvandimwe Sixbert. Murakoze bwana Yozefu Ngarambe. Koko biriya bintu bigaragaza intege nkeya za opposition, ku buryo abantu bavuga bati turashaka guhindura ibintu, akarimi konyine ntabwo ariko kabihindura, cyangwa se no kuba umuntu yagumana imitekerereze yo muri za 90 cyangwa se na mbere yaho na hehe, akibeshya ko ashobora guhindura ibintu kubera umujinya gusa cyangwa kubera urwango cyangwa se n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Kuko icyo kintu kirababaje ko abantu bavuga bati jenoside ikwiye kubazwa uwabujije ingabo za Loni kuza kuyihagarika, nkaho izo ngabo koko arizo zari zifite, arizo zagombaga kurengera abaturage, nkaho nta leta yari ihari. Kuvuga ngo uwari umukuru w'igihugu icyo gihe yari amaze gupfa, amaze kwicwa na FPR Inkotanyi, ngo byasize icyuho ku buryo nta leta yari ihari, nabyo ubwabyo n'indi nenge kwerekana ko umuntu umwe ari we wari leta, ari we wari buri cyose. Nacyo ni ikibazo adakwiye gushimirwa, uburyo ndetse abavuga ibyo usanga basa naho bagaragaza ko u Rwanda rwabaye rwiza, ko rwabaye ruzima muri iyo myaka ya MRND, ko ari bwo icyo mu gifaransa mbese bita l'âge d'or, ko ari bwo u Rwanda rwatembaga amata n'ubuki. Bakibagirwa yuko u Rwanda rwari rufite impunzi hanze, bakibagirwa ko no mu gihugu hari abanyarwanda batari abanyarwanda nk'abandi, abanyarwanda mbese baba basuzuguritse, badafite uburenganzira nk'ubw'abandi ku gihugu cyabo. Bakibagirwa ko abo ngabo nabo mu gihe bo babyinaga bumva bameze neza ko hari abandi banyarwanda bari bababaye, abandi banyarwanda bumvaga ari nk'abacakara mu gihugu cyabo cyangwa se bari ishyanga. Bikaba byumvikanisha rero ko nk'abatekereza gutyo, kuba umuntu yabategerezaho umuti wo gukemura ibibazo byo mu Rwanda no kwibeshya. Ingorane ni uko abo bantu yenda bakunda no kugira amayeri, buri mezi nkangahe bakazamukana igitekerezo gishya gishyushya abantu bakavuga bati turatashye noneho, cyane cyane ngo ndavuga bari mu buhungiro, bati turatashye ibintu byarangiye. Nyamara abantu bakibagirwa vuba ko icyo kinyoma buri mezi angahe bagikubita aho ngaho, yenda se bakacyambika imyambaro itandukanye n'iya mbere, ariko kikaba ari ikinyoma, cyane cyane ko uburyo ibyo binyoma byubakwa, ababyubaka ari ibinyoma ubwabyo n'ababyubaka bose nyine bakora kimwe, nta kiba cyahindutse uretse imyambaro bacyambika iba yahindutse. Bityo abantu kubera ububabare, kubera agahinda, kubera n'ingorane abantu bahura nazo zo kubura igihugu cyabo, ikirere cyose bakavuga bati yenda iki ngiki gishobora kuvamo umuti. Nta muti uzava muri ibyo nk'uko byasesenguwe mu kiganiro giheruka gishize, ikiganiro cyatambutse ubushize, nk'uko byasesenguwe, guhindura ibintu bisaba yuko n'ubihindura ubwe n'abo bari kumwe bagomba guhinduka nabo ubwabo, bakagira imitekerereze itandukanye, bakumva ko bahindutse koko biteguye guhindura ibintu mu gihugu cyabo. Bityo n'ubareba n'ubumva akabona ko abo bantu koko nabo ubwabo bahindutse, ko nabo ubwabo bafite ukuntu basoma igihugu cyabo n'ukuntu bifuza kubaka igihugu cyabo. Icyo kintu abantu batakikoze ngo batere iyo ntambwe, kuvuga ngo bahindura ibintu gusa, simbihamya ko babishobora. Imyaka ishize ari myinshi, kuva muri za 1994 FPR imaze gufata ubutegetsi, nagiye nkurikira ibyo abanyarwanda bari hanze bavugaga, nkurikira
iby'imiryango ya politiki yari hari icyo gihe, cyane cyane avuga nk'umuryango umwe wari wagaragaraga cyane icyo gihe. Umujinya ntabwo abantu bawubuze, n'ibikoresho bari gukoresha ndetse bagerageza gutaha ntibabibuze, no kuba bari bafite amaboko icyo gihe byari bihari. Hari hakiri na za leta zari zigishyigikiye leta yari imaze gutsindwa, ku buryo rero icyo gihe ibintu byose bari bamaze gutsindwa bari bafite byashoboraga kubasubiza mu gihugu byari byinshi kurusha ibyo ubu ngubu bashobora kuvuga banageraho. Byari byinshi ariko ntibasubiye. Ikibazo rero cyatumye icyo gihe badasubirayo kandi ubushake bari babufite, icyo kibazo nicyo abantu bakwiye gusesengura bakumva ko ibintu bitakoze icyo gihe cyangwa na mbere, cyangwa n'impamvu zatumye n'abantu batsinda. Ko ibyo bintu niba abantu batabikosoye ntabwo bazabona umuti wo gusohoka mu butayu ngo basubire mu gihugu cyacu cyiza. Kumva rero abantu bavuga bati udatekereza nk'abo ngabo nta aba ari icyitso, aba ari umwanzi, ntabwo ari buzatuma abantu bataha mu gihugu, ntabwo ari buzatuma ahora agaruka mu gihugu, ibyo ni ukwibeshya. Guhindura ibintu tugomba kubanza guhinduka natwe ubwacu. Icya kabiri, tugomba kureba kure kandi tukumva ko n'abanyarwanda bababaye, barababaye, babonye imigezi, babonye imisozi yose itembaho amaraso, babonye akaga kagwiriye igihugu, ikintu abariho bakuru icyo gihe batigeze babona mu buzima bwabo na mbere, cyangwa batigeze banumva no mu mateka y'u Rwanda mbere yaho. Babonye ibintu bikomeye cyane. Ni ngombwa ko uvuga ati banyarwanda, banyarwandakazi, nje kubazanira amahoro, nje kubashakira amahoro, ni ngombwa ko uwo muntu aza, cyangwa se abo bantu niba ari umuryango wa politiki, ni ngombwa ko baza bagaragaza ko ka gahinda k'abanyarwanda bakazi, ko abantu batazongera kunyurwa amanuma. Abantu bakaza bagaragaza ko igisubizo bazanye ari igisubizo kizafasha abanyarwanda bose. Icyo gisubizo kizabahereza. Ahambere mbona ni mukuri. Umunyarwanda aho ari hose, nibyo nigeze kuvuga nti agahinda k'inkoko kamenywa n'inkike itoramo. Umunyarwanda aho ari hose ibyago yahuye nabyo, amakuba yahuye nayo arayazi, ku buryo iyo abantu bagenda barenzaho cyangwa bakavuga amateka bayagoreka uko bashaka, aba bareba. Niba akubona ko uri umunyabinyoma cyangwa ugenda hejuru y'amagi, udashobora kwatura ngo uvuge uti ikibazo ngiki tugishakira umuti, cyangwa se nta muti mfite ariko ikibazo ngiki ndakibuze, aba akureba. Numubwira uti mfasha tujye guhindura ibintu mu gihugu, ntabwo azakwemera. Kubera iki? Azabona ko nawe ubwawe udashobora no gutera niyo ntambwe umubaze ngo agufashe mutera. Kuba rero ngarutse ku cyo mwari mwavuze muti abantu baravuga ngo ibibazo byabaye bikwiye kubazwa FPR kuko ariyo yabujije umuryango w'abibumbye kuza gutabara abicwa. Biriya ni urukozasoni. Ikibabaje ni uko no kugeza ubu ngubu nyuma y'imyaka 20 n'ingahe jenoside yibasiye ubwoko bw'abatutsi irangiye, nyuma y'imyaka 20 n'ingahe, ikibabaje ni uko hari abantu bakibivuga, ari abanyapolitiki bavuga bati turashaka guhindura ibintu tukagarura amahoro mu gihugu cyacu, ariko ukumva ko bumvaga ko amaraso y'abavandimwe babo yamenekaga yagombaga guhagarikwa n'umuryango mpuzamahanga, bo ubwabo nk'aho bitabareba. None se niba icyo gihe bitarabarebaga, ni iki cyabwira umunyarwanda ko ejo aho bavuga bashaka kuba bagize, ni iki cyabwira umunyarwanda ko icyo gihe ho bizaba bibareba? Umunsi nzaba ndiho nitwa n'abanjye bicwa, n'abankomokaho cyangwa se n'abandi bose n'abaturage, ni iki cyanyemeza ko wa wundi uvuga ngo umuryango wa Loni ngo bawujije kuza gutabara akaba ari mbese ugasanga ikibazo agishyira ahandi ku bandi? Ni iki cyambwira ko yewe igihe nzaba ndi muri izo ngorane azantabara, azagira icyo amarira? Ni iki cyambwira ko uwo muntu, ni iki cyanyizeza ko uwo muntu yumva ko nk'umunyarwanda afite inshingano yo kurengera undi munyarwanda, cyangwa ko n'icyo gihe yari ayifite? Ni iki cyanyizeza ko niba nuba kivuga atyo, ni iki cyanyizeza ko yampa amahoro aramutse ageze ku butegetsi mu Rwanda? Nicyo kibazo rero gikomeye. Usanga abantu tumeze nk'Abayisiraheli bari mu butayu bazenguruka barabuze inzira ibasohora mu butayu. Kimwe mu bibazo twibaza tuvuga ati
kuki tuzenguruka ntidusohokemo, ikibazo ni iki? Icyo ni kimwe kandi abafite iyo mitekerereze ngira ngo mujya mumva ku maradiyo anyuranye, hari amaradiyo muri opposition cyangwa se n'ahandi banabitangaza mu bitangazamakuru binyuranye byo kuri mudasobwa n'ahandi, ni benshi bafite amajwi menshi, no kuri za Facebook n'ahandi baba bahari bandika buri munsi cyangwa buri saha, ariko ugasanga iyo myumvire igifite imbaraga muri bo. Niba iyo myumvire igifite imbaraga, birumvikana nyine ko aho ngaho bari haracyari kure cyane kugira ngo bazahave baza guhindura ibintu mu Rwanda cyangwa bahindure n'ibintu no mu mitekerereze yabo, ni intambwe ikomeye cyane. Kenshi n'abantu baravuga bati ngo akaburiye mu isiza ntikabonekera mu isakara, ariko icyo dukunda kukirengagiza, tukumva ko abantu babuze ibisubizo cyangwa se abantu banatekerezaga bati ko aribo bashobora kubona ibisubizo ku bibazo igihugu gifite. Icyo ni ikinyoma cyambaye ubusa, ahubwo mbona ibyo bakora n'ibyo Kagame akora ntaho byaba bitandukaniye. Ariko rero icyo kintu cy'urukozasoni koko ni byiza ko aho tucyumvise hose duhaguruka tukakirwanya. Umuntu ntaceceke ngo ababivuze bari muri opposition kimwe natwe. None se kuba muri opposition bivuga yuko wakora nabi wagira ute, umuntu akavuga ati akakwihorera, cyane cyane ku bintu bikomeye nk'ibyo ngibyo bireba abanyarwanda. Ni nka cya kindi nigeze kumva, nuko nigeze kumva Bwana Joseph Ngarambe avuga ko za audio yari yateguye, ndavuga amajwi yari yateguye ko ataza kubona uko yatwumvisha, ariko rero nibura iyo tuza gushobora kumva nk'ikiganiro nigeze kumva mu minsi ishize, aho umwe mu bayobozi b'umuryango wa politiki FD Inkingi yaravugaga ati hari turi kumwe muri iyi platforme batemera ko twibukira hamwe, kubera ko ubishoboye kuko ari wowe muri tekinike wabikora. Biratugaye abantu batwihangane, ariko ubishoboye wabikora Sixpera. Ndumva mwareba ukuntu mwabishyiramo, kubera ko kuri tekinike ntabwo mbibonamo hano, ntabwo mbiruzi. Ubwo utabiruzi rero ntabwo uko bimeze ubu ngubu ntabwo nabishobora. Ubwo tuzabikora ubutaha nibutse gatoya ko bizaza ubutaha, tuzakoresha amaklipu ubutaha. Dufite ingorane za tekinike, tumaze iminsi tubibwira abanywanyi bacu yuko dufite ibibazo bya tekinike bidasanzwe, ibibazo mu by'ukuri tutarumva uko bimeze, bituruka kuri Blog Talk Radio, ariko amaherezo bizakemuka, bikaba bitubuza nko kuba twakoresha ayo maklipu. Ariko ibyo wari uvuze ni aho bukeye yavuze ati rwose ati no kwibukira hamwe, sinzi niba ari icyo wari ugiye kuvuga, ati no kwibukira hamwe byaratunaniye, kumvikana ku bantu bishwe biratunanira, kumvikana ku babishe biratunanira. Si ibyo wari ugiye kuvuga Sixpera? Nicyo nashakaga gusobanura, mvuga yuko nyine kuba umuyobozi w'ishyaka rya politiki bivuga ko rikomeye cyane avuga atyo, hanyuma akaba ari kumwe n'irindi shyaka nyine ritanemera ko bashobora no kwibukira hamwe abanyarwanda bapfuye, ni ikibazo gikomeye. Rwose ishyaka ririmo abatutsi, abo ni abatutsi. Uwo wari uvuze ni umuhutu n'abahutu, abo bandi bavuga ko badashobora kwibukira hamwe ni abatutsi. Abo batutsi n'abahutu bahuriye kuki niba badashobora no kwibukira hamwe ngo bumvikane ku bishwe, bumvikane ku bishe? Ni ikibazo gikomeye. Intege nkeya nyine ideologike ni nk'izo ngizo. Komeza Sixpera. Murakoze. Ni ikibazo gikomeye koko, aho nashakaga kuvuga yuko nyine niba abantu bavuga ko bari ku isonga muri opposition cyangwa se mu miryango ya politiki iharanira guhindura ibintu mu Rwanda cyangwa se kutuzanira amahoro mu gihugu, niba badashobora kumvikana ngo abahutu n'abatutsi bajye hamwe bibuka abanyarwanda bapfa, niba badashobora kumvikana ku kintu kibabaje abanyarwanda bose kuko abanyarwanda bose bafite ibikomere, bose barapfushije, bose bariciwe, niba abantu badashobora kubyumvikanaho, abo bantu bazumvikana bahindura ibintu mu Rwanda gusa. Icyo ni ikibazo gikomeye cyane. Nashaka kuvuga rero ko guhindura ibintu tutabanje guhinduka mu mitekerereze, mu mikorere no mu mibonere y'igihugu cyacu n'abanyarwanda, ntabwo tuzashobora guhindura ibintu
tutihereyeho. Nicyo nagira mvuge Bwana Joseph Ngarambe, ijambo ni ryanyu. Ndagushimiye cyane muvandimwe Sixbert. Ibibazo turiho ntabwo ari ukugira ngo duhate ibibazo gusa tudatanga ibisubizo. Burya mu gutanga ibibazo neza burya haba harimo n'ibisubizo ku muntu ufite ubwenge buzima. Aha nagira ngo umuvandimwe Nkiko Nsengimana wumvise uko bagenzi bacu Jonathan na Sixbert bavuze bati kwirirwa ushega uti ntimwaje kumbuza kwica. Kuki wagombaga kwica ahubwo? Kuki wagombaga gukora ibyo Kagame yifuza, kuko yahoraga buri gihe akora ibikorwa byatuma ahubwo nyine abantu bakora ibyo yifuza. Aha natanga urugero rwo kwica, nubwo tutari twakamenya neza uko byagenda, kuko na MNDCDR barabicanyi, bityo tukayoberwa uwishe uwo ari we, bikanabafasha nyine abicanyi batazwi cyane aribo FPRDMI, nko kwica abagapyisi bifuzaga isubiranamo ry'uturere hagati y'abahutu n'abagatabazi ndetse, ariko nyuma yaho harimo no kwica n'abatutsi kugira ngo nyine habe n'umwisubirano mu ry'amoko. Byose nta mabi batakoza muri FPRDMI. Gusa rero intege nkeya mu rwego rwa ideology zari muri MNDCD zinakomeje ku bantu bavuga mu by'ukuri ko ngo ariyo l'âge d'or, nk'uko mugenzi wacu Sixbert yavuze ko ngo ari cyo gihe cyiza abanyarwanda bagize. Yego ni ibihe koko nkatwe twabaye muri ibi kuri iyo ngoma twari dufite ibibazo bya politike, tudafite uburenganzira turiho tubuharanira, ariko rero nta wabyitwaza ngo avuge ngo ibintu byari bimeze neza. Ntabwo byari bimeze neza, kuko nibyo byatumye ubwo burambe bunakomeye bw'imyaka 21 bw'iriya ngoma nayo yatangiye yica inabeshya kwitishe. Ubwo burambe buri mu byabyaye mu by'ukuri iriya ngoma ya FPRDMI. Banafashije tuzabigarukaho kuko bafashe Museveni mu ishyamba mu gihe Obote yari yarabahaye gasopo, ababwira ati namwe nyamara bizabageraho. Habyarimana Juvenal akanga agakomeza agafasha Museveni, bityo agafasha n'abaje kudutera nyuma. Cyo ni ikindi kibazo. Hanyuma rero twari mu ntekerezo. Yego ya majwi mwifuzaga yabonetse kuri tekinike. Yabonetse wayashyiraho? Yabonetse. Aho muyakenerera murambwira. Oya wayashyiraho tukaba dukomeza. Niba uyafite hafi. Mwifuzaga ko nabanshyizemo ibihe, cyangwa reka tube tubyihoreye gato dukomeze kuri icyo kibazo cy'imitekerereze cyo kuvuga ngo ntimwatuje kuza kwica. Ndagira ngo na mugenzi wacu Nsengimana Nkiko adufashe. Ntimwatuje kuza kwica. Kuki mwagombaga kwica? Kuki abantu bashobora kuyobora igihugu bafite intekerezo, bafite ideology iri hasi cyane nk'iyo ngiyo? Ahubwo nagira ngo mugenzi wanjye Nkiko Nsengimana na mugenzi wanjye Jonathan Musonera munadukuriye muri Rwanda Truth Commission, tuzashake za kategori z'intekerezo nk'izo ngizo, kategori z'ibitekerezo byo mu rwego rwo hasi cyane rubisha, ndetse kuko bikora amahano nk'ibyo ngibyo, tuziha amazina. Wenda dutere kuri za kategori z'ubudehe, aho bavuga ngo mu budehe harimo abakene nyakujya. Sinahamya ko izo ntekerezo kuvuga ngo kuki mutaje kutubuza kwica, sinzi ko wabishyira muri kategori y'abakene nyakujya mu byerekeye by'ibitekerezo. Ubanza wabashyira mu rwego rw'abahanya mugenzi Nkiko Nsengimana. Rwose tugomba mu rwego rwo kuvura sosiyete nyarwanda kugira ngo twivure, kuko twese turi nk'ishakwe. Izina ishakwe twaritoranyije, abantu babyumve neza. Dufata izina ishakwe kwari ukugira ngo tutagendera ku bitekerezo bya nyamwinshi, kabone nubwo bishobora kuroha abantu nka birya bita le mouton de Panurge mu gifaransa, cyangwa instinct grégaire, gukurikira utatekereza. Kubuza abantu gutekereza burya ni akaga. Ni nacyo kintu cya mbere ingoma y'igitugu imara mu banyagihugu, ikababuza gutekereza. Muri uko kubabuza gutekereza ikoresha uburyo bunyuranye, ikoresheje ubwicanyi, ikoresheje ikindi gitugu, ikoresheje kubicisha inzara. Uko kutabasha gutekereza kugatuma nyine bakora butama, bakurikira
guhindukira ibintu butama mujye kwica bagafata akayira bakajya kwica bakica n'abavandimwe babo nk'uko binagenda ubu ngubu urabona iyo imiryango yarashize imiryango ubu ngubu umuntu agira gutya akajya kurega undi akamurega ibinyoma uko babimutumye ari umuvandimwe neza neza warabibonye umuntu arapfusha abavandimwe ntibamusure kubera nyine iyo ngoma y'igitugu si wowe mbyigisha uri umuhanga cyane warabiminuje muri siyanse politike iyo lavage de cerveau ikomeje biyita abarideri bavuga bati kuki mutaje bakandika ibitabo Paul Kagame yasacrifiye Tutsi abandi bagafata iya mbere rwose ngo uragitoye ngo bityo ngo nta cyaha abahutu bafite abahutu bishe ngo nta cyaha bafite iyo ntekerezo umuntu yavuga ko mu by'ukuri muri kategori y'ubuhanya nagira ngo tuyitindeho tuzanayigarukaho niba ngombwa inkiko Nsengimana ijambo rijyaho. urakoze cyane ubwo nagira ngo tuze no kuza ku kibazo cya organization ndumva tuza kukibonera nacyo akanya gatoya turagishakira akanya yego ariko iyo byose uvuga ngo kuki Loni itaje kuza kwica ni ikibazo gikomeye nyine wa mugani ubona abantu urebye bashyigikiye emereni desideri n'ubwo bari muri opozisiyo nicyo kintu ushyira imbere ngo iyo bareka ngo kugira ngo barege FPR ngo yanze yuko ingabo nyine zitabara abatutsi ikabira bareze ubwo iyo ikabibaye umweru ni ibyo barimo by'amafuti kuko ikibazo kirekire ni kwemera yuko jenoside yahitanye abatutsi bari mu gihugu ibi byo kurimbuka nyine bikozwe n'intagorwa za emereni desideri icyo kintu ntabwo abantu bayishyigikiye nyine bari muri opozisiyo bashyigikiye ingoma y'icyo gihe ibyo ni ibibazo baba batagira ngo bivugwe avuga rero igihe abantu batemera ko jenoside yabaye ko yahitanye abatutsi bari mu gihugu nyine nk'uko maze kuvuga ibi byo kurimbuka ngo twoye kuvuga ko ari jenoside yibasiye abatutsi ngo ni jenoside y'abanyarwanda abanyarwanda batagira izina maze bakomeza bati bishwe n'intagondwa bigahagarariraho bitagira izina wakongera ukababwira ngo ni interahamwe interahamwe se zo zayoborwaga nande kugira ngo twoye kuvuga ko ari abayobozi b'intagondwa za emereni desideri ngo tubiceceke twoye kuvuga ko abategetsi nka ba koroneri bagosura byirorera bategekaga interahamwe cyangwa se ba zedi aribo boretse abanyarwanda mu mahano ngo twoye kwamagana amashyaka cyangwa abantu bashyigikiye cyangwa bashyigikira n'ubu izo nkuramaraso urumva rero gitaba amashyaka ari hanze iyo tuyabwira ati mwamagane ku mugaragaro ayo mahano nawe abayobozi b'intagondwa bishe inyuma ya emereni desideri bakoreka imbaga y'u Rwanda ukabona ngo duciye inkamabere ngo ducize iceke kuko ari ukugabanya imbaraga za opozisiyo igihe cyose rero imbaraga zacu zizaba kugenda inyuma z'abapfobya amahano yabaye cyangwa se ikingira ikibaba izo ntagondwa zayoboye jenoside y'abatutsi izo mbaraga bavuga ngo tugomba gushyira hamwe opozisiyo mu muyonga ndetse navuga ko n'ubwo buyobozi ni ubusa yewe nta cyizere ni cya cyizere kiraza amasinde burutwa no kuba butariho inzira tuzanyuramo n'imfunganwa nyine imfunganwa kuko tugomba kwanga kugendera muri ibyo bintu bya giseseka nyine bya nyamwinshi bya gihanya mu by'ukuri mu byerekeye by'intekerezo bigatsindagira ikibazo aho kiri ngo tugikande urumva ndavuga nta shyaka nta butegetsi buzashyira imbere nk'ibi bavuga ngo abahutu ngo kisa abatutsi n'iki nta shyaka nta butegetsi buzashyira imbere kurwanira ubwoko ubu n'ubu
akarere kanaka uzatsinda azatsindwa kuko irondakoko ngewe uko mbibona uko irondakoko irondakarere ntabwo ari indangagaciro ntavuga ko ari icyaha. Icyaha rero si icyo kurwanirira ni icyo guhana. Aho hantu rero abantu nitutemera wa mugani ngo twemere dukomeze tuhakande tuhavuge abantu babyemere niyo vuga ibyo tuvuga nyine mu ishako duti inzira tuzanyuramo ni inzira y'ifunganwa ni nyine yo kwanga yuko abantu bavuga ibintu gusa bya mama wararaye bidafite uwo bivugira ukuri n'iki kuko nidukomeza ibyo ntabwo tuzamenya icyo duharanira koko ngo tuvuge ngo icyo duharanira ni ikihe kirashaka iki kirashaka izihe mbaraga n'ibindi mu bibazo bya Rwanda yose tuza kuvuga na nyuma. Ko rero aho hantu harakomeye cyane tugomba kuzemera rwose tugakomeza tukahakanda tukareba niba abanyarwanda bazemera rimwe bari hanze bakicara tukabicoca tukareba niba hari umuti twabonamo tukanywa amaso ubwe niba bibaye ngombwa bamugani nk'uko mugenzi wanjye Siberi usanga ko yavugaga tukaba bashya ntabwo ibintu tuzabikomezamo uko bantu muri opozisiyo bari hanze ubu ngubu rwose ni ibintu byiza twebwe ndavuga mu ishako amahirwe dufite nuko ubwo twongera tukajya hamwe tugakora politiki hamwe. Ibi bintu iyo twabibwiraga abo twakoranaga baba muri opozisiyo y'inkingi cyangwa se muri RNC wabwira uti icyerekezo ni ikihe ngo dore baragarutse ibyo bintu muradutesha igihe n'ibiki ukabona wa mugani Rudasingwa yavuga ibintu nk'ibyo tuburiya muri kariya gatutsi kabirangije noneho ubwo nanjye ubwo nari muri opozisiyo y'inkingi kuko nari umuntu nkorana n'abantu bose bakiga abanyenduga ariko ari n'abantu b'abakiga bafitemo imbaraga nyinshi buri murebe ngo ibyo batuze nyine urumva abantu tujya muri ibyo tubura igihe kugira ngo uvuge ngo mutekereze ikintu mugishyire imbere ukabona rwose abantu neza inshinge zararyamye bibukane nabyo ubona byaturitseho muri RNC no muri FDL y'inkingi twaje gucikamo kabiri ni muri bya bihe abantu bavuga ngo bagende begera abantu ba FDL ngo twumvikane nabo ngo kugira ngo tujye gufata intwaro tujye kurwanya Kagame. Nuvuga ko wa mugani ari mu rwego rwa RNC wari uyihagarariye ariho Rudasingwa nanjye muri FDL ibintu twabyanze ariko twaciye nk'amabere nyine batangira kureba muri buri shyaka ukuntu bagomba kuzareba uko tubavira mu nzira kugira ngo bakomeze ibintu byabo bya general happiness. Ntabwo bizashoboka nta muntu uzagira gutya rwose ngo avuge ngo u Rwanda uzarubohora atemeye guca muri iyo nzira y'imfunganwa ukemera ko umunyarwanda ari umunyarwanda uko yaba umututsi yaba umuhutu yaba iki yaba umutwa ni umunyarwanda ntushobora kugira gutyo ngo uvuge ngo ubimuvanyeho ntibizabe ntibikanabe hakwiye abantu bazumvira rero wa mugani ko aho hantu tumara kuhatsinda tukavuga duti igitekerezo cya politiki noneho twashyiraho ubutegetsi bumeze duti kuko turabitekereza duti ni ubutegetsi bwabera buri wese bwagenda duti icyo kibazo kikajya mwibuke kugenda mwanzura rero usiganye iminota mikeya muri studio kandi na twa studio mwari mwifuje dushobora kugira n'utwo dushyiramo wareba utwushyiramo hari yenda nshobora guhera kuri yindi yabukeye yavugaga rwose yavugaga yuko batumvikana ku bapfuye no ku babishe. Rero mubaze n'ikindi kibazo ibyo bintu byo kwibuka si ukuvuga ko batumvikana kuko kwibuka no kwibuka abantu bapfuye nkeka ko ari ukuvuga ko niba abantu batibuka amatariki amwe ntibabyemeranyeho ni uko batemeranywa n'abantu bapfuye abo ari bo n'icyabishe. ni ibyo koko ni naho impaka nyinshi zihera. Ntabwo abantu bumvikana ku bantu bapfuye abo ari bo, ntabwo abantu bumvikana ku bantu bagomba kwibukwa abo ari bo.
ntabwo abantu bumvikana ku bantu bagize uruhare mu marorerwa yabaye mu Rwanda. Ikintu cya mbere, bamwe baragira bati tugomba kwibuka abantu bazize jenoside yakorewe abatutsi. Ubwo abo ngabo ni benshi mu batutsi na bamwe mu banyamahanga babakikiye. Abandi bakagira bati tugomba kwibuka abantu bose inzirakarengane kuko nta n'umwe wagombaga gupfa bishwe. Abenshi bakaba ari mu bahutu bavuga batesi abantu ingabo za FPR zishe kuva muri 1990 kugeza n'ubu ngubu bamwe bagipfa, abo bantu bo kuki batagomba kwibuka? Aho ngaho nkeka ko ariho impaka nyinshi zituruka. Urakoze cyane Sixbert gushyiraho iyo clip ya Bukeye. Urumva abantu batashoboye kwibukira hamwe abapfuye, ndetse ngo babe banavuga abo bapfuye bari bo n'abayibisha bari bo. Intekerezo yabo, ideology yabo iba rwose iri mu rwego rw'abahanya. Bityo rero gukomeza kubeshya abanyarwanda ngo ibintu bishobora kuzamuka bijyanye na bimwe Dr. Theogene yavuze ati niyo umuntu yabaha imyaka 100 mumeze gutyo mu bitekerezo ntabwo mushobora gutsinda Kagame. Ndetse mugenzi wacu nkiko akavuga ati ahubwo umuntu yanayikubona kabiri. Ibyo byose biraganisha hamwe. Ubu rero ntabwo turi twikoma opposition nkuko bamwe bavuze ngo twikoma opposition ngo mwaye ngo cyane cyane ngo Kagame tumuvuga oya. Ni ukubwira gito cyacu kuko turi muri opposition, ntabwo turi mu nzira ijya Kigali nkuko bashatse kubeshya muri RNCDMI. Ntabwo turi mu nzira igana Kigali, ahubwo nibo bari muyirimo. Jonathan ijambo aho ngaho urumva ko ariho ndiho nditegurira operation turimo, operation ku mugani wanyu mu gisirikare. Turi mu byo bita mu Gifaransa balayer devant sa porte. Mu Cyongereza ndebye gatoya muri nitabaje mudatenguha machine ishakisha, mbonye mu Cyongereza bivuga ngo ni to keep its own house in order, cyangwa se to clean up its own backyard. Balayer devant sa porte nibyo turiho tuvuga nka opposition, nkatwe bantu duhanganye n'ingoma y'igitugu, ingoma mbisha ya Kagame. Tugomba kwikuraho tukaba tumaze imyaka 23 byaratunaniye. Bamwe bari mu bintu byo kubeshya, Jonathan ni wowe utahiwe, bari mu bintu byo kubeshya ngo urugamba ngo ruhari ngo rurategurirwa hanaha, bakabeshya. Bamara kubeshya bakajya aho ngaho ngo twaboneye za skwa n'ibindi bigambo, cyangwa se ngo Kagame ngo murabona ngo habageze ngo asoma Nyiramongi mu irugu n'ibindi cyangwa se bajya ngo mu bintu byiza cyane bagatangira kuvuga ngo amateka yo guca imyeyo ngo ku isi mu Rwanda no ku isi. Abo bose muri MNDCD na RNCDMI kuko harimo n'abantu bari muri RNC mu by'ukuri bafite inkomoko ya FPDMI bakinayikorera nk'uko tumaze iminsi tubibona, wenda turabiherukiraho. Jonathan ijambo ni ryamwe ubivuga mu magambo avunaguye kugira ngo tubashe no kugana kuri iki kibazo gikomeye cyane cya organisation. Ikibazo cya kabiri, umuntu atagifite akaba atatsinda mu by'ukuri umubisha nka Kagame. Jonathan ijambo ni ryawe. Urakoze bwana Joseph, ngushimire nabo dufatanyije muri iki kiganiro. Niba munyumva neza? Turakumva neza Jonathan. Ikibazo gikomeye cyane ari icyo Dr. Theogene yanavuze ku wa gatandatu, ko niba tutari tugise uko dusa muri opposition, tutari twatsinda ibibazo dufite dushobora gufata imyaka 100. Dr. Nkiko yavuze ati 200. Nibyo koko, kuko urugamba rukomeye cyane ruri imbere mu mitima yacu. Ntabwo urwo rugamba twaritsinda kuko benshi muri twe bubatswe n'urwango, bubatswe n'amoko, uturere, ariko cyane cyane byose bigashingira ku kinyoma. Ikinyoma gituma umuntu atabasha kumva akababaro kundi,
kugira ngo noneho nibishyira mu mwanya wa mugenzi wawe ubashe kumenya ubumuntu bwe, ubashe no kuzatsinda urwo rugamba, kuko icyo gihe mwembi muzaba mufite ubumuntu buzatuma umwe nagwa undi amubyutsa, umwe nagira inyota undi azamuha ku mazi. uru rugamba nicyo kimenyetso gikomeye cyane kiremereye abenshi muri opozisiyo bagikirana nabyo, ubona aho bagira bati n'amateka muyareke, ntabwo adufasha kwihutisha urugamba, mureke kuvuga ibintu byabaye kuko biradindiza urugamba. murumva rero ko urugendo ni rurerure. iyo wumva abo bayobozi b'amashyaka nka FDL inkingi, wumvise ibyo buke yamaze kuvuga, ukareba uburyo bavuga ngo bari muri P5 yubakiye kuki niba badashobora kwibukira hamwe jenoside ari yakorewe abatutsi n'iyakorewe abahutu, badashobora no kuyemera no mu by'ukuri mu buryo bugaragara n'iki bahuriyeho. niba opozisiyo ifite ideoloji iteye ityo, birasaba imyaka ingana iki kugira ngo aba bantu bahinduke, noneho barebe umwanzi uri imbere yabo uko ateye, babashe kumurwanya bivuye inyuma. igihe tukiyumvamo ko ubuze ngo jenoside yakorewe abatutsi, abahutu bataba ni abagambanyi, rwose mubagendere kure. twavuga tuti jenoside yakorewe abahutu, abatutsi bataba ni abagambanyi, rwose mubagendere kure. abantu basa batyo nibo tuvuga ko bagifite ingengabitekerezo zo muri MRND na FPR-DMI, kandi bagaragara muri opozisiyo. opozisiyo rero icyo nasorezaho ni uko mu by'ukuri ikwiye gufungura amaso, ikareba kure, ikanatega amatwi, kuko twinjiwemo cyane cyane n'abakozi ba FPR-DMI. ibyo ni ikiganiro tuzagarukaho ntashaka kuganiraho ubu. mumaze iminsi mubona ibicicikana mu mbuga, mumaze iminsi mubona abasirikare bahoze muri RNC, twagiye tuvuga uko bakoreraga DMI muri opozisiyo, abenshi barataha, abandi mwumvise inkuru y'uwafunzwe. ibyo byose tuzabigarukaho, ariko tuzabigarukaho. Jonathan, rwose urakoze cyane agira ngo mugenzi wacu Sixbert uri kuri mu buhanga bw'ibyuma niba yaba afite clip nanone yabukeye aho yavuze, aho yashubije mu magambo rwose meza nakunze icyo gihe kuko atari indimi, aho yabashubije ati mwebwe mushaka kwiruka ku rugamba harya murabahe. Sinzi niba uyifite hafi niba utayifite. Nihanganira umunota umwe kuko hari ingingo yego Jonathan, ufate icyo nashaka kurangirizaho ni ku kibazo cyo mu by'ukuri abiyita ko bari muri opozisiyo cyane cyane, ndetse n'abiyita ko bari muri sosiyete sivile, ndavuga ko badakora politiki, ariko wabumva nko ku maradiyo amwe n'amwe yo muri opozisiyo aho bavuga ngo nimufashe hasi ibyo amateka, muze twambarire urugamba turwanye Kagame. ni iyihe ideoloji ibashoreye, n'iki bahuriyeho? niba batabasha kwibukira hamwe urwo rugamba bazarurwana bate? ni ideoloji yo mu rwego rw'abahanya, aho wumva noneho n'abapadiri biyambura amakanzu bakaza kuri radiyo kuvuga ngo nimuhaguruke muve muri ibyo byo kuvuga ibyatubayeho, muze tujye kurwana. murarwana nande? murarwanya iki? cyangwa se ukandika uti Kagame yatanzeho ibitambo abatutsi bityo bahutu nta cyamufite. kigendera ku kinyoma. ni iyihe ideoloji ibashoreye kuri urwo rugamba? ngira ngo wenda nagusubiza ijambo. murakoze. urakoze cyane, naguciye mu ijambo wenda, ariko ndumva utaritacikiye twese abariho twumva bari bubashe kutwumva. muvandimwe Sixbert Musangamfura, niba ufite iyo clip yabukeye ahavuga ati
murajya ku rugamba muri abahe wayidushyiraho niba kandi utarayibona wambwira tugakomeza gatoya kuko turacyafite iminota ijya kugera ku 10 ijambo ni ryawe Sixbert. ubanza uhuze ukiri ku kazi hagati aho ngaho mugenzi wacu Jonathan Musonera kibazo gihari rwose kugira ngo giremo yego aho ni mu kibazo cya organization icyo kibazo ntabwo ari ubwa mbere uko tugiye mu nama atukado memoire nta najya mu baburi gukimbaza tutanyuze ku ruhande nzatera ryari ngiye nanjye kugira ikintu mbabaza ubu ngubu turamutse tuvuze ko tubyemeye ko tugiye gukoresha ingufu abo tuzajyana ni muhaguruka moitié okay aravuze ngo impamvu atahagurutse ngo nuko ngora abasaza ngiye kubaza ikindi kibazo muzi ukuntu intambara ihenze abafite 10,000 tuzatangiraho buri muntu 10,000 zimuhaguruka tuzajyana we Michel no mukiri none se ko hagurutse umuntu umwe 10,000 mubona ko ari byo bitari kurwana n'abateye ndagira ngo rero tugaruke ku bintu biteye hari igihe abantu bavuga ibyo bintu intambara ivugwa cyane cyane n'abantu batayirwaniye batazi twese akuze batazi rekonsekanse batazi repreyarable zigomba kubanza kuboneka. Michel yavuze ati fasi etape ya mbere nizo za preyarable ese izo za preyarable zose ubu ngubu twazigezeho ziri ese watangira kuvuga ibyo bintu uzatera mungana mute muzahungira he muhindu uzabashyikira diplomatikoma iyo byose ni ibintu bigomba kubanza gukorwa ntabwo uzabanza ibyo ngibyo kujya gutera mujye kwibitizya nyuma ugomba kubanza kwibitizya kugeza igihe abantu bavuga bati ibintu ni mure izo za etape ntabwo ari zo gusuzugura ngo buri gihe dukeke ko tugomba guhita dusimbuka tugafata iyo nzira itegurwa igihe cyose tuzaba tuzamanira kwitegura iyo nzira kuvuga ngo twabikora dushobora no kubikora n'igihe cyo geraho kubera ko tutayitegura ubu se mwiwe ko bigeze kugerageza kuva twava mu Rwanda muri 1994 ntabwo byigeze kugeragezwa ibyo ngibyo muvuga ubu ngubu kuki hari byagezeho ntabwo muzi abategereje bari bageze igitarama ndetse bamwe baraharenze byageze hari de preyarable hari ziriho mutureke rero dufatanye izo za preyarable tubanze tuzishake tubone n'abandi bantu batari Michel gusa bazatanga nayo mafaranga kuko nayo turebe ntabwo ari ibintu byo kwipresita ngo tubashimishe hano tubabwire ngo tugiye kubikora kandi tuzi neza ko inyuma nta kintu gifite cyangwa se niyo mpamvu twanga kubasubiza ntimugakeke ko ariko tutazi ko ibyo bintu bizaba ngombwa ubu se muratureba mugakeka ko tuzi ko amagambo yonyine ariyo azavanaho buriya butegetsi bwa Kagame urakoze cyane Sixbert muri studio gushyiraho rwose iryo jambo rya bukeye aho twageze aho muri organisation ntabwo turiyibona umwanya uhagije tuzayigarukaho dusigaje iminota 2 kandi Yozefu Ngarambe dusigaje iminota 2 wafata ijambo none ugasoza murakoze niba mubinyemereye ubwo ndabikemeye rwose bifata ijambo icya mbere nagira ngo mushimire bagenzi banjye turi kumwe muri iki kiganiro mpereye kuri we bwana Yozefu Ngarambe
na Dr Nkiko Nsengimana na bwana Jonathan Musonera, mwese mugize inama nkuru y'ishakwe Rwanda Freedom Movement. Nagira ngo mbashimire ibitekerezo bikomeye mwatanze muri iki kiganiro, kandi nanabashimira n'ahantu hakomeye cyane tugeze muri ibi bisobanuro, kubera yuko mu by'ukuri opposition kugira ngo izashobore guhindura ibintu mu gihugu hari intambwe igomba gutera. Nitazitera bizaba bya bintu by'uko abantu bishima bakavuga bati turi muri opposition gusa, turiho turakora, ariko mu by'ukuri intambwe nyantambwe zitariho ziterwa. Mwerekanye imyumvire igaragazwa na benshi mu bayobozi ba opposition. Iyo myumvire ikaba igaragaza ko abo bantu mu by'ukuri ntabwo baribona nk'u Rwanda ngo babone ko icyo bashaka bagishakira u Rwanda. Hari abakibona mu bwoko bwabo, abakibona mu miryango ya politiki bahozemo mu gihe cy'intambara cyangwa mbere yayo, bityo ugasanga n'ibisubizo aho babishakira barabishakira nyine hahandi hari inenge, hahandi natwe tugaya tubona hari ibibazo. Ugasanga rero bakomeza kugira imbaraga zo kurangaza abantu bakibeshya ko hari icyo bashobora guhindura ubwabo badahindutse cyangwa batanahinduye n'imitekerereze yabo. Mwibukije biriya by'uko kugira ngo ube watsinda Kagame ukureho ugomba kumurusha intekerezo, ukamurusha ibitekerezo bizima bidasa n'ibyashenye u Rwanda, ari ibyo navugaga bya MRND-CDR cyangwa se ibya FPR-DMI cyangwa se n'ibyaje kuranga MDR-Parmehutu cyangwa se nk'ibyabampatse ibihugu babishakira inyungu zabo cyangwa se inda n'ibya cyami. Ugomba kuba ufite imitekerereze mishya ituma umunyarwanda wese ubwoko bwe ubwo ari bwo bwose abona ko azagira ihumure mu byo uriho uharanira, mu byo uriho umubwira. Ugomba no kumurusha kandi kuba ufite ukuntu utegura ibyo wategura byose, byaba ari ukwigisha, byaba ari ugusobanurira umunyarwanda ko igihugu ari icye, nyine agomba guhaguruka akakirwanira. Ndavuga agahaguruka akavuga ati iki sinkemeye, iki ndacyemeye, bityo umuntu akumva ko mu by'ukuri agaho akamujomba ari we uzakikuramo, ari we uzakihandura. Umuntu agomba nawe kubikangurirwa, ntamere nk'abandi bavuga ngo ibisubizo babitegereje mu miryango mpuzamahanga, bibagiwe yuko abanyarwanda bishwe muri jenoside yibasiye ubwoko bw'abatutsi. Abanyamahanga n'abari mu Rwanda ahubwo bakijije amaguru, birukanka bitahira iwabo bavuga bati hano ibintu byacitse. Ntabwo uwo mutima wo gutabara abanyarwanda ntiwagaragaza. Ubwo FPR Inkotanyi yakurikiranaga impunzi z'abahutu muri Congo, igenda izitsembatsemba, nabwo iyo miryango mpuzamahanga ntabwo yigeze itabara, ahubwo no kugeza n'ubu iyo miryango yakomeje nayo gupfurika ukuri n'ubutabera. Ariko ugasanga abanyarwanda bo mu moko yose dukomeje kurangazwa n'uko umuryango mpuzamahanga hari icyo uzatumarira. Ni nka bya bindi twigeze kuvuga nanone tuti jenoside yibasiye ubwoko bw'abatutsi, iyo FPR itanga ko umuryango w'abibumbye utabara, ntabwo jenoside yari kuba. Ugasanga nabyo ni bya biramambu nyine, ni bya bindi mwavugaga muti mu mitekerereze ya politiki hari abantu banyakujya. Sinibuka ijambo wakoresheje, wanza ari nyakujya cyangwa nyagucwa. Abahanya. Ntabwo rero abahanya muri politiki ari bo bagomba kutwereka inzira, ntabwo ari bo bazatwereka urumuri, ntabwo ari bo bazadushyira mu gihugu cyacu. Nimuhaguruke Banyarwanda, Banyarwandakazi, muhaguruke muharanire igihugu kibaha amahoro mwese, igihugu dufata kimwe nk'abana bacyo, tugiharanire. Ntabwo ubwacyo kizatwizanira tutagiye kugiharanira. Nimuhaguruke tutagombye gutegereza akimuhara kaza imvura ihise. Bwana Yozefu Ngarambe rero ngusubije ijambo kugira ngo usoze ikiganiro, nkaba nshimiye bagenzi banjye. Murakoze.
ndabashimiye rwose wari ushoje naguhaye gusoza nagira ngo mbashimire mwese ubutaha twari tugeze ku ngingo ya kabiri ya organisation nabyo bivanze n'intekerezo mu by'ukuri tuzabigarukaho mu kiganiro gitaha tuzababwira umunsi wacyo nikitaba kuwa mbere utaha muraharyana nshuti bava